Regular se. Kangurira agatebe hano nkwegere mbwire. Kanguka muta, kanguka. Shaka si waje ryari? Naje ryari? Muri ubu ese Keri, kankubaze, nk'ubu utambeshye wumva ubayeho ute? Uba wumva koko uburyo urebye ubona wowe uzimara icyo? Ubundi ubu ngubu aho ugeze, aho umeze uku nguku uko umeze. Sorry gato, nibyo uri kubwira? Oya, ni wowe muryamanye aho ngaho. Uri kubona ndi kubwira ni wowe. Ese nibyo uri kubwira? Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe mbwira. Mbese wagaramye? Mbese mama, umwaka urashize undi uratashye, icyo ushoboye mbese ni ukurya gusa. Ese kuki wavunitse amaguru? Kuki utavunitse umunwa cyangwa ijosi? Ikibazo. Ni byiza. Kwitegura vuba ajya mu kazi, ubwo turasubira. Bibi, icara hano nze. Byagenze gute se? Oya, nta kibazo gihari. Okay, nanjye ngo tuvugane, usibye biriya twapfuye byo bya wa mukobwa bimwe nakubwiraga, nubwo nabivugaga kuriya, nubwo atabawe, njyewe ndagira ngo nkubwire yuko umukazana ashaka, mu by'ukuri utazanzanira umukazana ntashaka mu buzima bwanjye. Ariko mama, nari nzi ko byibuze ugiye guhindura imvugo, none uracyambwira ibintu nk'iby'ubushize. Ariko se Ivi, muragira ngo muzambabaze nshaje kuko ngana gutya? Ariko se nkubabaza gute? Kuba nkora ibyo umutima wanjye ushaka, ibyo umutima wanjye ukunze, nibyo bintu bikubabaza? Basi mu burenganzira ngewe nzagushakire, nzaguhitiremo. Ariko nyumvira, ukabona ndi uruhinja bashakira umukobwa, bajya guteretera bakamuzanira ngo dore shaka uyu. Ibyo bintu byari ibya kera, ntabwo bikibaho. Ese muzansuzugura kugeza ryari? Mba nagusuzuguye gute? Mba nagusuzuguye gute? Twumvikane rero, muhungu wanjye, ntubone mvuga gutya nyoroheje, ngenda gahoro, ngo ugire ngo ntabwo nzi kuvuga. Uranzi, turaziranye. Ubu biri kubera umuzigo abantu, uri umusaraba nyine duhetse. Ese? Kesi? Nawe Ibiki? wambwira ngo Kesi, ibiki? Ni wowe ndi kubwira, ni njye uri kubivuga. Wowe impanga yanjye. Eh? Ubona ukuntu umeze, nawe ugomba kumbwira ayo magambo? Urumva se nahanzwe ngo ninjye? Sigaye unywa inzoga se basi? Sinabivuze. Aka kanya mbonyemo isindwe, mbonyemo isindwe. Hoya, reka mbivuge, ibyo mvuga ni ukuri. None wowe urebye nta mugabo gusa ubona mugabo uzabona, ubona mu nzu azakugukura hano. Wowe ni ukuryama uku nyine tu, utabuje, utanyeganyega, meze nk'urushusho cyangwa ni kadahumeka. Kesi. Kesi, ibiki? Ukuri ntabwo nigeze ntekereza ko ari wowe wambwira ayo magambo. None ko nyakubwiye? Se ubu njye nawe dupfa iki? Ko Urumva nyakubwiye? ninjye wishimiye kuba ndi muri ino condition? Njye wishimiye ko ndi muri ino condition? Hmm? Ese wowe ubaye uri njyewe akubwira amagambo wakishima? Ko ntari wowe se nyine? Uraramuka uzanye umukobwa ntashaka, wenda uriya biramutse bitanakunze, aramutse adakize akaguma ameze kuriya, byo ni inzozi rwose kuba wamuvuga ngo ugiye kumuzana ambere umukazana. Ibyo byo byaba ari nk'inzozi waba urimo kurota, ahubwo wakwicara ukavuga uti mu izina rya Yesu, ugatokesha. Ndagira ngo nkumenyeshe ngo umwana w'umukobwa uzazana, ngewe uzabanze umunyereke mbere y'uko umuporopoza ngo muzabane. Mu gihe udashaka kwishimira amahitamo yanjye. Uretse se, uretse banze wumve, uzanzanire ifoto. Nyuma y'ifoto ningira gutyo wenda nkayireba nkabona irankuruye, ndebye agafoto nkabona ni umukobwa mwiza nishimiye w'iki, urumva amafoto burya arabeshya, nkabona ndamwishimiye, nibwo uzazana noneho we bwite mukazana hano kugira ngo murebe, kubera ko ifoto ushobora kuyibona gutya, niyo mufata akavidewo karahindura umuntu. Gashobora kumugira inzobe cyangwa kakamugira imibiri yombi cyangwa kakamugira muremure kandi wenda ari mugufiya. Uzamunzanira nyuma yo kwemera ifoto. Nibitaba ibyo, ntamushima uzanyemera nk'uburenganzira ngiye ngushakire. Basi ninjye nabigennye kugira ngo nkore impanuka. Ibyo nakubwiraga byari ibyo. Wintera impuhwe, wintera impuhwe. Ndi kugutera impuhwe? Wakagombye ahubwo kuba ari wowe uri kungira impuhwe nka sister, ubona uko umeze. Si kuki wahindutse? Ko njye nawe twakundanaga turi inshuti, n'iki cyaguhinduye? Mbese hari ikintu nawe nagukoreye nkabona bizi? Uri umuzigo. Ikibazo ufite ni uko uri umuzigo nyine, wabaye umutwaro ku bantu. Ntabwo ubibona, ntabwo ubyumva. Ibintu ukubwira ntabwo byumvikana. Nanjye ndabizi ko ndi umuzigo, gusa n'andi nanjye mahitamo mfite nkurikize niyahure. Murashaka nkuriki? Nta kintu nabasha gukora, nta kintu, kuryama. Nyine se Nyine. Ntubyumva nyine nawe? Ahandi utangiye kugenda, nturi kubyumva nawe. Ubu umuzigo, ntushoboye kunyeganyega, nta kintu ushoboye, ni uratekerwa, urafurirwa, uragaburirwa, mbese nyine uri masikini iri aho tu, masikini, masikini. Nibaza niba mvukana nawe, niba ari we mpanga yanjye nzi twakuranye dukundana, None se nkufashe iki? dukinana. Kanya niwe uri Urumva kumbwira ibyo bintu amagambo. byose uri kumbwira byahindura iki? Sibyo sha we Ivi, mwana wanjye? Ukamubwire, ntega amatwi kandi neza. Urabizi mama wanjye, ndakubaha, gusa uzanshakira umugore, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mbabarira, mbabarira, ujye wubaha amahitamo yanjye, wubahe ugushaka kwanjye, wubahe ibyishimo byanjye, wubahe ibintu uko mbishaka ko bigenda. Ikindi, sindi umwana. Niba utari umwana, urakora iki hano muri uru rugo? Ntiwambyaye se? Yego ye, ufite imyaka ingahe se Yive? Umwana akura afite imyaka ingahe? Muri Amerika no mu Burayi n'ahandi hose n'ahandi, umwana yagezeho imyaka 18 aragenda akimenya. Wowe ukubise imyaka 25, uri hafi no kugira 26. Niba ushaka kwigenga, uzasohokere mu nzu. Umukazana uzashaka ntabizi, namureba nkabona simwishimiye, muzaba mwenyine, muzabane mwenyine. Sinzabasura, sinzaza iwanyu, ntuzansure nanjye sinzabasure. Ngaho genda. Ubwo ari Komeza ujye wowe mu kazi. Ubwo ari wowe mukanyura nankubita gusa. Ubimenye, ubimenye mama, tubane neza mu mahoro. Niba ari ukugenda ushaka ko utanshaka hano, nzahava ngende. Ntacyo pe. Ntacyo nyine. Ko wamaze gufata umwanzuro se, byahindura iki? Ukarushya unavuga. Rega umuntu aravuga nawe ukavuga, uri gutera impuhwe mbese. Ko nawe ukigukina hano nari cyo kimaze kuko wowe iyo umuntu avuga nawe ukavuga, uba wumva. Njye nakubajije ngo kuki utavunitse umunwa cyangwa ijosi, ukavunika amaguru? Kuko uba uzi ko ntacyo ushoboye. Nanjye ushoboye gufasha umuntu, ujya uceceka n'umuntu ufunga. Si uri kuvuga biramara iki? Ndumva mfite imodoka, ubwo wanaca no mu hejuru hanze. Nuko. Mbese wananuze kure. Bose arabuze, mabuja amuha amazi, mabuja ibiryo, mabuja gufura, mabuja kwegura, kwegeka, kurambika. Byuka ujye kuyafata amazi tuyashana gaze. Umunsi amazi yo kunywa kumva uyashaka, byuka ujye kuyafata. Aha rwose nzahava ngende. Ndi hano kubera ko muri ababyeyi banjye, nkukunda, mpamvu nakwitaho nkuze ukuru, mbona ibintu byose, nkugisha inama ibintu byose. Ariko birambabaza, bikanantangaza ukuntu wowe ari we muntu unca intege mu bantu bose nzi. Mama, reka ngende, nta kibazo. Ah, umva Yive, twumvikane, ntugende dushwanye. None se mama, ko udashaka kunyumva, uragira ngo nkore iki? Oya, ntugende dushwanye ngo wirirwe n'umunsi wawe ubaye mubi. Gusa Uwo ubitekerezeho. wawishe, uwo wawishe, ukizana biriya bintu ugiye. Ive, ndi nyoko. Mbifuriza ibyiza. Ariko uri mama, ariko uragerageza Uzi ukuntu unyumve. Derek twaganiriye neza nkumva ndamukunze. Wowe rero ibyawe ni imiguruko gusa, amahane pa pa pa. Si pa. imiguruko, si imiguruko, ahubwo ntabwo ushaka kunyumva, ntabwo ushaka kumva amahitamo yanjye. Uzi, nta kibazo, tubyihorere. Reka njye mu kazi, mu kazi utazankubita. Reka njye mu kazi. Yewe Mana, yewe murantabare, murantabare! Ibi ni ibiki n'ibiki? Mbe mukobwa, ariko mukobwa, uko tumva kwawe niko kuki koko? Mama, mama, ni iki? Kaba amatwi ibiti, nta soni rega, ngo mama, mama, mama! Nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubuje kugera aho. Reka mvuge gakeya hatagira n'abanyumva. Nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubuje kugera aha ngaha, ntabwo twakubwiye ko wagiye hanze. Sinakubwiye. Ariko ubu ujya utekereza neza agaki? Mba narambuye mu nzira. Niba warashaka akayaga, kuki cya gihe utagiye, utaretse kujya kwigongesha mu modoka mu muhanda? Hasi mama, njye narigongesheje cyabaranguye. Kutumva kwawe cyo cyatumye uri ikimuga, usigaye uri igisebe, usigaye ugenda udusebya mu muryango. Cishwa aha ngaha iwacu, ntawigeze atunga ikimuga nabyo. Mama, rwose ngende kandi nanjye Nakubwiye mbacana akayaga. Nakubwiye ngo ntukomeze no kunshyuguza singana nawe. Ngewe ndavuze ngo kuryama vuba, Derek. Ndakumva. Njye hari ikintu natekereje, kandi nitugishyira mu bikorwa bizadufasha twese nk'umuryango. Guteze amatwi, ngambwira. Ngewe mfite icyifuzo cy'uko tugomba gutandukana mu cyumba. Eh? Ibyumba byacu nyine ntiduhurire mu cyumba kimwe, duhane amahoro. Kugira ngo bigende bite? Amahoro atari yayandi ya Nyagasani, amahoro yanjye hagati yanjye y'umuryango. Gute? Uti gute? Rero aba bana mu by'ukuri pe, aho kugira ngo bazajye bahora babona intonganya za buri munsi, za buri munsi, twapfuye ba Anita, twapfuye ba Alice, twapfuye bariya bose uzi, abo ba Beyata, babo ba hato na hato, mpora ntongana ntongana, nabonye ko aba bana rwose bishobora kubagiraho ingaruka. Hariya muri cya Mama, cyumba njye niho ugomba nzahura kuguma. muri buriya buriri. Nakubwiye ko uzabuvamo ariko twujyanye kuri mwe, ntabwo wabyumvise. Ushaka ujya hanze ujya kumpeza abantu banyuzamo ijisho. None se si wowe Uzabaze. wababeshye, ni njyewe? Uzabaze, uzabaze iwacu nta gisebo kiza kihaba kimuga, ngo ndi mama kimuga. Urajya wajya wanyita mama kimuga, mama gicumba. Cishwa ahangaha, gira vuba. Oya, rwose. Uzongera no kwibeshya ukagaruka ahangaha, nzakwereka ukuntu nzakora. Njye rwose, njye nanjye mba nshaka kumenya. Hey, ubu utangiye kujya unsuzugura, utangiye kujya Ntabwo iminsi ari yose maze ukugusuzugura. nguterura nguheka, naravunitse, ibitugu byarashize. Mama, Utava ngo uri ntabwo ari none wumvise wanyata kuzana agahenge, none utangiye kunsuzugura no kunzamura hejuru. Ngo ute hanze imbwa zikurya se? Mama, ntabwo ari Mbwira ngo ute hanze imbwa ukugusuzugura, zikurya. ariko nanjye mba nkeneye liberté, nkeneye. Cyangwa nkwereke ko ngiye urandeba gutya rero, ngaho ndeba unyitegereze neza. Urandeba rero ukansuzugura. Iyo wari uzwo ngenda agacucu imbwa zugamamo, ubu n'ahari dore imbwa zakurya. None utangiye kundeba rero, utangiye kugarura kabiri, utangiye kugera, none utangiye kunsuzugura. Mama, Ariko ntabwo ntugira ari n'isoni. ukugusuzugura. Ubu urabyibagiwe. Niyo mpamvu rero ugomba kugenda ukaguma hariya. Gusa Ukagenda mama, ukahaguma. mama, wambabariye koko. Uzi ikintu kigomba kuba mu cyumba cyawe ni ya po wicaraho, ni izo silipa wambara, cyangwa n'aka gatelefone, nibyo ugomba kubana nabyo mu cyumba, ukabimenya, ukabimenyera. Mama, Ahubwo nanjye va aha ngaha hatagira oya, n'ubimenya. mama, mbabarira Va aha rwose. ngaha vuba, ahubwo hoshi nkugende. Nese Mbese unjyane? Gira vuba nkujyane hariya, gira vuba. Uzi ko dushobora kuba tuzaba ariyo mpamvu aba bana badashaka? Uzi ko turi ba role model babo, ni imbere y'Imana nitwe bareberaho. Noneho reka tujye inama nk'abaryi b'imbuto aha muri salo, tujye tuganira, duseke, tujijisha, sibyo? Useke nyine, nze nkubwire: "Chéri, bimeze bite se? Chouchou, wiriwe ute se mukunzi wanjye? Ese wanyoye se? Nkuzanire se akantu ko kunywa?" Hanyuma duseke, umbwire uti, nawe uhite usubiza uti: "Darling, gira gutya na gutya rwose." Tubikore gutyo tujijisha kugira ngo abana bacu ibi bintu bitazabagiraho ingaruka. Wa muntu we, uzi ko ariyo mpamvu bashobora kuba badashaka? Noneho ngewe ndagusasira mu cyumba cy'abashyitsi, hanyuma ngewe ngume mu cyumba cyacu principal. Ni ukuri. None se mama Derek, ibyo bintu? Wabipanze gute? Kuva ryari ubitekereza gutyo? Duhinduye iyo mico uvuga idahwitse hagati yanjye nawe tukayireka, noneho niba uvuga ko abana turi barora umudo babo, bakatunaho ya mico myiza badukeneyeho, aho kugira ngo ubu se urabona ari abana batoya bayoberwa yuko nagiye kurara mu cyumba kitari icyanjye? Mama, ngiye rwose wapi, ntabwo mwajya muhora mumfungiranye mu nzu. Ngiye se ndi imfungwa? Kuba narakoze impanuka ntabwo bisobanura ko nafite uburenganzira iwacu. Gute se mugomba kumpoza mu nzu, mumpoza mu nzu? Ubu kuba mpagaze hano nkaba ndi kwirebera imodoka, ubundi nkoze ikihe cyawe? Ariko uzi ko nari nzi ko ubwo wavunitse agasuzuguro kahise gashira, ariko uzi ko neza neza kakurimo neza, no mu nyama, no mu magufwa, no mu misokoro. Uzi ko koko agasuzuguro kawe na n'uyu munsi? Ese mama, agasuzuguro kawe, ubu musuzuguye? Ubu urirebye ubona akabaraga gatangiye kuza, rutangiye kongera uransuzugura, uransuzugura. Nari nzi ko ugiye gucisha make. Ese ubu urasuzugura ni muko? Noneho uranshekeje. Ubu uratinya ukanansuzugura, wumva nta n'isoni ufite. Ubu se urasuzugura iki? Amaguru se mazima, umugongo muzima se? Uransuzugura se ngo ugiye ku ishuri, ayo wize yo ntiyapfuye ubusa, ntagiye guherera muri kiriya cyumba. Iyo nzobe se uzayiratira? Ndetse noneho ko nta n'uwayitaho, yayibona ateze, yamumarira ikize? Wajya kunsuzugura se ugahita ukaraga ikibuno ukakizunguza amaye ngo ngenda ndashaje. Ubuse ntuzongera kujya ugikaragira he muri aka kagare? Ntabwo musuzugura pe. Hanyuma se ya miguru myiza wajya kunyereka? Ibyo bifite uruhengekerezo nibura, si kimwe n'uko tuzajya tuba dutonganira ahangaha. Ariko uri mu cyumba cyawe, hari n'igihe rega tuzajya dutandukana hano muri salo tugiye kuryama, nabo bagiye bari mu byumba byabo, ntabwo azamenya ngo naraye mu cyumba Ubwo se uzaba ukiri umugore wanjye? Nituba twumvikanye n'ubona yuko noneho hari ukuntu witwaye neza, tuzajya dusurana, uze mu cyumba cyanjye noneho dusurane, nawe ubu utahanze mu cyawe. Ni ukuri kw'Imana, reka nkubwize. Ntacyo, Papa ntacyo. Derek, ibi bintu byumve, ni ukuri kw'Imana. Aba bana babona yuko reba ukuntu Derek amaze kungana, imyaka 30 igiye kwikubitamo, ni ikintu cy'ikigabo cy'ibyanwa kiri hafi kugira n'uruhara. Ubu urabona tutarababereye ba role model koko, tuvugishije ukuri? Ukajya uyindatira ngo wayiciye kuri nyogokuru wawe. Ubusa noneho ikumariye iki? Singayo yacitsemo bya bintu biri aho by'imitumba by'ibifufumanga. Nushaka uyicisha make, unyubahe. Uzi ko uri Umenye kumbabaza. Ntugira gute ngo Amagambo nkugirane? uri kumbwira uba uri kumbabaza. Nkubabaza hehe? Ubusa nijyo kubabaza, ahubwo wababaye kera, wababaye kera, byararangiye, warababaye dododododo. Kuva hano ku birenge, ku bworo bw'ikirenge hano, kuzamura kugeza aha mu gitwariro hose, pff. Cisha make, ugenda ujye muri kiriya cyumba, ugenda ube mutuze, ureke ibyo bintu by'agasuzuguro, byo kunsuzugura no kujya kuneza abantu, ujye kuneza umudugudu, ujya kuneza karitsiye, ngo ugiye kureba imodoka. Uzireba hehe? Iyo warebye ntiwayibonye, urashaka kuyirebaho iki kindi? Ntiwayibonye guca amaguru, urashaka iki kindi se? Kandi urumva ushaka kuzayigura se, wayigura iki se? Wayigurirwa nande se? Yo, do cishwa ahangaha, ugende neza, tutiriwe dushwana, tutiriwe dupfa ubusa. Ugende ugume mu cyumba hariya niwe ubarizwa. Ibyawe byose ujye umenya ko byarangiye, aho ubarizwa ni mu cyumba. Gira vuba, ntunyasameho kandi ngo nkujyane, sinakuzanye. Gira vuba ngaho, ijyane, va aho ngaho munsi, nta soni. Genda ibyo, ugenda se, mva imbere gusa. Uri komeza wikwega mu ruhande ibiseseme se, uzi ko ndi bugende gusunika? Nakuzanye se? Wagenda wikurura, wagenda ukurura inda, wagenda usunika amazuru, ibyo ntabwo bindeba. Ihuta ahubwo, va aha ngaha hatagira n'umuntu wagusanga. Okay, icyo urimo kuvuga ndacyumva. Mu gihe ari byo tutumvikanaho, aho kugira ngo tujye gushwana abana bumve mu cyumba bombori bombori, niba ari byo uhisemo nta kibazo. Ariko ntumva ngiye amakimbirane n'ubundi twayavanaho tukibanira neza. Ntabwo bizashoboka igihe utarakura Anita muri iyo telefone. Ni uko do, ni ukuri, ndabirahiriye. Ibyo bya Anita tubyihorere, reka dukomeze umurongo washyizeho, sibyo? Dukomeze umurongo washyizeho. Niba ari byo ushaka, guma mu cyumba kigumemo, nzajya niryamira iyo ngiye mu bashyitsi niba wari unyohereje. Kandi urakoze, sinzi ko ibyo bintu byanakuvamo. Aho sinikozeho mukabyaramo se, hagenda agiye na ka kajoro kamwe n'aya minsi, ni ka kanyamuneza twajyaga tuvugana k'iminsi mikeya, nako nkakabura. Mana we, use nkora iki? Mana yanjye, nta yandi mahitamo wigeze umpa, nta wundi mwanzuro mfite uretse gukora ibi ngibi. Ubuse kuko mbikore cyangwa? Ariko se nanone nzakomeza kubaho muri buno buzima kugeza ryari, mu gihe ntabasha no kumva amaguru yanjye? Umuvandimwe wanjye yaranyigaritse, mama aranjugunya. Mama, ubu iki koko si ikigeragezo? Nta yandi mahitamo mfite, ngomba kubikora, ngomba wenda kuva muri buno buzima, wenda bazabona ibyishimo. Mana, ni ukuri mbabarire kuri bino bintu nkoze. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.